kuvuga ko nange naje nsanga bahubonye ariko ngo ni marine yabonye arone isoka yiruka iravuga ngo ibonye umuntu hariye bwa kwiduha twatiri kugira ano mashu nyine bwa kana akaba kavugije induru tese ni ibiki kaba karirutse ngo umuntu ngo umuntu ngo nyine natwe dutatu tutabaza hano kwaca ninjoro na kwaca ninjoro ntago biba byoroshye kubera nyine uhano ni mu bisamo ari je bibi bintu bakabirwanira hari je twari turi gukora dusanga abasore babiri barimo bararwanira hari ni kuvuga ngo bajye haba kumanywa haba na nimugoroba bya gukora ikintu cy'uburinzi amakuru twamenye mu gitondo hanyuma tuyamenye twahageze kugira ngo turebe koko ari byo ntago twari twabasha kumumenya kuko dusanze yarashengutse amaze iminsi ntago twari twabasha kubona isura ye cyangwa andi makuru yadufasha kumenya wayo kugira ngo tumaze iminsi twarashyizemo imbaraga hano hantu hari uburinzi akunda gukorera irondo ry'umwuga cyane niho bakunda gukorera bivuga ngo ku baturage bifuza gutambuka cyangwa se kuba bagenda inzira ni nyabagendwa nta kibazo ni mu kagari kakora umudugudu wa Mpazi aho duhana imbibi n'umurenge wa Kimisagara ntabwo muri Gitega hari abajura tugerageza kugira ngo dukumire icyo gikorwa cyangwa se ibi byaha by'ubujura cyangwa ubujura bushikuza ariko muri Gitega ni nk'ahandi hose nta bajura bahari twavuga ko bahazwi cyangwa bakora umwuga